Wambaye kica abantu azazane ibyo ubundi nibyo nzaza guhinga. Ushobora guhura n'amabandi, agafata bafite nk'urusuti, bafite nangwa igiti, bakakigucumita mu nda. Zikunze kugera pe. Yewe bosi, sha muze mundebere, muze mundebere. Kubera iki bagukubise se nangwa wabaye iki? Nze nisinzirire. Uwo mukozi nazanye none ni ibiki arimo? N'amapantaro ganje gaba gari kubona. Aha turashize none. Igikozi rero nazanye none najyanye akazi k'ubuzamu none kiri kwirirwa kiryamiye. Byuka vuba. Bosi. Ngiye kukwirukana, ngiye kukwirukana. Bosi mwiza, yewe. Mva imbere, ngiye kukwirukana. Kubera igize bosi? Mpereza n'igikoresho cyanjye. Wowe nguhe akazi k'ubuzamu ubundi wiryamire. Niyo si ibiryo biri hehe? Naguhamagaye kangahe? Naguhamagaye kangahe? Ndabizi se ko nari nifatiye igitotsi buke. Mboka mbanza njye ku bintu. Ndavuze ngo mvira. Mvira! Ubwo ntazagukonyora ubwo yanditse mu Mvira hasi, genda wowe. Wowe ngo nurangiza wirirwa wisinziriye se? Yego. Nzashaka undi. Genda. Genda sha. N'ubundi nta mukozi nari nkeneye. Ubundi nari ngoye akazi kugira ngo ndebe ko nakaza nyama ngasinzira, ingurube zanjye batazazi.